sinonje mbahaye ikaze nanone mbinzi za mu bintu nakubwira ngo ni kirori kabisa kuri uyu munsi ni kuri uyu mugoroba kuri uyu wa gatandatu tariki 24 ndavuga ku muhanzi international hit Senderi Eric na wundi rero niwe mvuga uyu mugoroba yinjiye mu karere ka Rwamagana ahazwi nko ku kibuga cya polisi ahari kubera expo ni expo itegurwa n'urugarwa rwa PSF na hari kubera expo rero nkuko mbibabwira rero urabizi ko iyo bateguye expo bagenda bazana abahanzi bagiye batandukanye ni nako rero kuri uyu wa gatandatu tariki 24 batumiye umuhanzi Eric Senderi ni Senderi rero wakandagiye kuri iki kibuga saa moya zibura iminota ariko ni nako kandi saa moya zuzuye yarakandagiye kuri stage ugira ngo byagenze bite rero ni umuhanzi waje gukora udushya dutandukanye kuri iyi stage bamwe mu bantu bagiye bibazaho cyane ukibaza niba koko ingano y'uyu muhanzi Eric Senderi ashobora kujya kuri stage akamaraho amasaha arenga 3 ni ibintu byatangaje abantu benshi kandi n'uburyo kiyarari kuri stage atarahagarara na gato ari nako abamuje kwitabira expo cyangwa se bose bishimye ni nako rero ivumbi ryagiye ratumuka yaba mu mastande y'abantu barimo babyinaga yaba begereye stage bose ubona ko bari bishimiye uyu muhanzi Eric Senderi kandi ni n'umuhanzi uva kuri stage atanze amafaranga akayabo kuko yaba mu bafana bari hasi nabo yahamagaye kuri stage agenda bahereza amafaranga bitewe nuko bamushimishije cyangwa se ubona ko nabo bishimye uyu muhanzi rero yagiye kuri stage saa moya
ndetse yaje kuvaho saa yine n'iminota makumyabiri akiri kuri stage ndetse ataravana mikoro ku munwa. N'umuhanzi rero wakomeje kuririmba indirimbo ze zose waririmbye indirimbo paka ebana yagenza ava kuri stage nta ndirimbo nimwe atararirimba ariko zose koko ntiyarakazirangiza kuko yari amasaha agera muri atatu hafi n'igice. Ndetse ni n'umuhanzi wakomeje kwishima nyuma yuko yarari kuri stage akaza kumenya ko ikipe ya Peri yaje kwigaranzura ikipe ya Azamo ikayitsinda ibitego bibiri akimenya ayo makuru noneho ibintu byahise bihindura isura kuri iyi stage hanyuma aravuga uti nta kindi tugiye gukora tugiye kubyina indirimbo za Peri paka mu gitondo ndetse ivumbi ritumuka. Ni nako rero hagaragaye abafana ba Peri benshi cyane kugeza aho yababwiye ati aba Rayon Sports muri hano muri hehe habura abaza kwishima nk'uko aba Peri bari bishimye. Ni nako rero yaje gukomeza gushyiramo indirimbo za Peri cyane hanyuma abari bahari nabo barishima ariko ku ndirimbo zose yabyinaga zose bishimaga. Reka mbere kuko byari bimeze Ikatoza na Expo 2024
Muri tayari? Kuko zamu twambariye gutsinda sasa. Ejo mu gitondo